turabasuhuje mwebwe mudukurikiye uyu ni wa mwanya mwiza wo kwiga iby'igisho gishingiye ku isabato yura bakoze kwiga bibiliya gahunda mutegurirwa n'itoro rya sayura nyarugenge igihe tugiye kubana mu gahunda nitwa iradukunda inosa ntabwo nigiye nyine ndi kumwe n'abagenzi banjye tugiye kubana mu gahunda nabo baza kutwibwira nitwa sindambuye chance basuhuje mu izina rya yesu nanjye nitwa majabu ariyo tito ndabasuhuje mu izina rya yesu barakoze cyane reka rero mbere yuko dukomeza dutangira icyigisho cyacu dusabe chance maze kutwibwira adufashe mu isengesho maze dukomeze dusenga imana mana yacu mana ikomeye turagushimiye cyane zinugera h'icyubahiro tugushimiye uburyo dukunda kuba duteguriye ibintu byo kwiga by'igisho biyobora kuzi kwiga bibiliya niyo mpamvu muri umwanya turaretse mwuka muziranenge kugira ngo manukire kubana natwe kandi buri wese uzafata umwanya we ugisubiramo abyiga uzabane nawe kugira ngo twese bizadukizanye tuzishimire kubana nawe tuyobore muri uyu mwanya wose tubifate twiga ijambo ryawe dusabye mu izina rya yesu Amen. Arakoze cyane chance. Tugeze ku cyigisho cya kane kifite umutwe uvuga ngo inzira iruhije. Ni icyigisho cy'igihembwe turimo cya mbere cy'umwaka wa 2021 aho muri iki gihembwe cyose dufite umutwe uvuga ngo Yesaya nimuhumurize abantu banjye. Ni ubutumwa buri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Umuhanuzi batumwe n'Uwiteka mu bwoko bwa Isirayeli ubwo bwari muri ibihe bikomeye tubibuze kureba mu cyigisho ndetse no byinshi twabanye ngo twajye tubibona icyigisho cyo ku cya mbere cyavugaga ngo ingorane zo gutakobwa ibikuranga mu by'ukuri nta kaga kuba watakaza ibikuranga rero niko ubwoko bw'Uwiteka byagenze barekeye aho gukomeza gushingiza ku Uwiteka aho batangira gusubira inyuma aho na Yesaya yabavuzeho aho Uwiteka avuga ngo nogeje abana ndabarera ariko barangomera intimenya nyirayo n'indogo bimenya urugo rwa shebuja ariko ntibabizi ubwo bwanjye ntibabyitaho karakaga rero ndetse za n'ingore nkuko twabize mu cyigisho hanyuma mu cyigisho cya kabiri tubona ikibazo cy'ubuyobozi aho ku ngoma ya Uziya wari umwami w'Ubuyuda yakoze ibikorwa byinshi umwami wamaze imyaka myinshi ku buyobozi imyaka ijya 52 akora ibyiza byinshi igihugu kirakomera igarurira uduce twinshi ariko nyuma aza kwiyemera cyangwa se kwihimbaza atangira gutinyuka ibyo atagombaga kwegera aho yaje gukora icyaha cyo gukora umurimo w'ubutambyi kandi atafite ububasha ubwo rero abatambyi bamucyahaga ngo asohoke ahera aho Uwiteka aho guca bugufi ngo asabe Uwiteka imbabazi ahubwo arikakaza bituma Uwiteka amuteza indwara y'ibembe yaje no gupfana rero icyo gihe nyuma yaho nibwo Uwiteka yahagurukije umuhanuzi wa Yesaya amwereka ari mu rusengero rwe rwera mu bwiza bwe buheranije ndetse n'igishura cyoze urusengero hanyuma aramutuma amukuza n'ikara ku munwa kugira ngo ijambo ry'Uwiteka riri mu kanwa ka Yesaya rizakwire hose nk'uko umubavu wahumira Uwiteka ahera cyane babaga ku gicaniro cy'imibavu mu nzu y'Uwiteka ku cyiciro cya gatatu twabonye icyiciro kivuga ngo igihe ibintu bigucikiyeho ni icyigisho kwese tujya ku mwami witwaga Ahazi n'umwami wakurikiye Yotamu ari wasimbuye Uziya uyu Ahazi rero nawe ku ngoma ye yakoze ibi byinshi bitashimaga n'Uwiteka kubera ko ubwo yaratewe n'ubwami bwa Siriya ndetse n'ubwami bwa Isirayeli bwifatanyije Uwiteka amutumyeho Yesaya ngo amubwire amagambo yo kumuhumuriza kuko umwami Ahazi yashatse kwifatanya n'umwami wo muri Ashuri ariko ntiyumvira
ijwi ry'Uwiteka ryari mu kanwa ka Yesaya ahubwo akomeza umugambi wo kwishingikiriza ku mwami wa Ashuri. Yesaya yabwiye Ahazi ijambo ry'Uwiteka ko yaramusabye kuyamusaba ikimenyetso kugira ngo abashe kumwizera, ariko twabonye ko uyu mwami yakoze ikibi cyane afunga umutima ngo akingirane ikintu cyose cyajya gutuma yizera Uwiteka. Ni akaga gakomeye cyane rero natubanza mu buzima bwacu bwa buri munsi, hari ibi bijya bitubaho Imana ikaguha ibyatuma ubasha kuba wayizera cyangwa se wayishingikiriza cyangwa se wayigarukira, ariko wowe nawe ugashaka impamvu zawe zose zishoboka ushobora no kuba provinga ko ari zo Kristo, kuko na Ahazi yavuga ati sinshaka kurusha Uwiteka, ariko mu by'ukuri byanga byakunda ari kugira ngo winangire umutima. Reka rero tugere ku cyiciro cyacu cya kane kivuga ngo inzira iruhije, nk'uko nabivuze ruguru. Ni icyigisho tugiye kuganira mu buryo burambuye aho gishingiye muri Yesaya guhera ku gice cya karindwi ku murongo wa 14 ukagenda ukomeza, turaza kurangizanya nacyo tugeze muri Yesaya igice cya 8:22. Gifite icyo kwibuka kiboneka muri Yesaya igice cya 8:17, haravuga ngo Uwiteka wimaga amaso ab'inzu ya Yakobo, nzamutegereza murindire. Mu ngingo kwiza turi mugoroba cyangwa se imbanza cy'igisho cy'igisho, batubwiye igitekerezo cyiza tugiye gusomera hamwe kitwinza muri iki cyigisho, ngo hari inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro mu murwa wa New York ahitwa Harlem. Hari umwana w'umukobwa wari ufite ubumuga bwo kutabona wanaganaga ku idirishya ry'igorofa rya kane ry'iyo nzu. Abashinzwe ubutabazi bari bashorewe ntibashoboraga kubona uko banyuze ubwe hagati y'inyubako ngo bamugereho, nta nubwo bashoboraga kumufasha ngo asimbuke aho bamuteguriye kuko atabashaga kuhabona. Nyuma se w'uwo mwana yaje kuhagera avugira mu ikondera aranguruye abwiye umukobwa we ngo asimbuke kuko bamuteguriye ikintu ari bwo ntagire icyaha. Ku itegeko rya se, umwana w'umukobwa yarasimbutse bamusabira mu kintu kimeze nk'urutete ntiyavunika igufwa na rimwe cyangwa ngo ahungabane mu bundi buryo. Ibyo byashobotse kubera ko umwana w'umukobwa yiringiraga se mu buryo bwose. Igihe yumvaga ijwi rya se, yahise akora ibyo amusabye atajuyaje. Iki gitekerezo ngo cyasubiwemo na Michelle P. Green mu gitabo cyitwa Illustrations for Biblical Preaching. Muri iki gitekerezo aho batubwiye, dusanga tubizi ko umwana wese aba afite icyizere gikomeye mu mubyeyi we. Turabizi ko umwana ashobora kugira amasaha y'umugoroba akabona mu rugo ntibatetse, nta na gahunda ihari, ariko umutima akaba yizeye ku mama we cyangwa se umubyeyi we igihe gikwiriye bivuze kumuha ibyo kurya. Ndetse tuzi n'uburyo umwana ashobora guhangara kwegera gukora ku gikoko icyo ari cyo cyose mu gihe ahagaranye n'umubyeyi we. Angana n'uyu mwana nubwo yari mu kaga, ariko ntabwo yashobora gufata icyemezo cyo gusimbuka kubera ko no gusimbuka harimo ibyago bikomeye. Ariko kuko kumva ijwi rya se gusa, yahise asimbuka atazuyaje kandi yabaye amahoro. Ngo mu buryo nk'ubwo Imana atanze igihano gikomeye ko ishakira abana bayo ibindi birushaho kuba byiza, ariko bayiteye umugongo banga kumvira ijwi ryayo rituje yari yabanje kubabwiza. Nuko biba ngombwa ko ibabwiza imvugo ikarishye n'umwuzure. None se twebwe muri iki gihe twakwigira iki ku makosa yabo aho bavugaga n'ubwoko bw'Uwiteka Abisirayeli? Imana yagiye ibabwira byinshi ikabagaruza ineza ibatumyeho abahanuzi bayo, ariko akenshi ntabwo bumvira Uwiteka. Rero atubwiye ko nyuma yaho yagiye noneho ibabwirisha ijwi rikarishye cyangwa se imvugo ikarishye n'umwuzure. Akenshi natwe mu buzima bwa buri munsi iyo Imana itubwije neza tukanga, hari ubwo noneho idushakira n'ibisa n'ibyago cyangwa se n'ibyago kugira ngo irebe ko umutima wacu winangiye wabasha kwisubira. Tuzi bya Nebukadinezari ukuntu yihanye ariko avuye mu ishyamba. Ni amahirwe akomeye ko nawe yabashe kwihana, ariko mu rundi shuri Imana yamucishijemo kugira ngo abashe kwihana. Ese nako dutegereje kugira ngo tugere ku rwo rwego, dutegereje kwibona mu byago bikomeye kugira ngo tubashe kwihana? Kuki tutakumvira ijwi ry'Uwiteka
bigishoboka cyangwa se icyoroshye. Reka rero tugire amatsiko yo kwiga iki cyigisho cyacu cya kane twandikiwe, turebe inzira iruhije ubwoko bw'Imana bwarimo, ndetse n'intumwa cyangwa se umuhanuzi w'Uwiteka Yesaya uburyo yagejeje ubutumwa bw'Uwiteka ku mwami Ahazi ndetse n'ubwoko bwe n'ubwo babyitwayemo. Reka dukomeze ku ngingo kwa mbere, dusabe chance ayituyoboremo. Murakoze. Mu by'ukuri icyigisho inzira iruhije ni icyigisho gikomeye cyane, ariko buri muntu wese akwiriye gutegera amatwi kugira ngo abashe kurushaho gusobanukirwa icyo Imana ishaka kuba by'umwihariko muri iki gihe. Inyigo kwa mbere yavuga ngo ubuhanuzi bwasohoye. Ushobora guhita wibaza ubuhanuzi bwasohoye ni ubuhe? Urebye muri Yesaya igice cya karindwi ku murongo wa 14 kugeza ku wa 16, tuhabona neza ubuhanuzi ukuntu bwagiye busohora bw'abami bo mu majyaruguru ndetse n'i Buyuda. Ese ikibazo cy'amatsiko ushobora guhita wibaza ni gute ubuhanuzi bwasohoye? Aha ngaha tuhabona uburyo Emmanuel yari ikimenyetso cyari gifitanye isano n'urungabanga umwami Ahazi yari arimo. Ariko mbere y'uko umwana w'Imana nk'uko tubona ku murongo wa 14 n'uwa 16 yari kugira ubumenyi bwo kumenya ubwenge ndetse no gutoranya ikibi n'icyiza cyangwa se ibyo kurya, igihugu cy'abo bami bombi cyangwa se igihugu cy'abo bami bombi nk'uko twabibonye ngo ni Siriya na ndetse Siriya na Isiraheli cyagombaga gushyirwaho iherezo. Aha ngaha bigaragara neza ko ubuhanuzi bwaje gusohora nyuma y'imyaka igera kuri 4 ubwo umuhanuzi Yesaya yari amaze kubihanura. Tubona aha ngaha uburyo gukomera kw'ijambo ry'Imana nubwo byatinda ariko biba bigomba kugenda bite gusohora. Aha ngaha rero ku murongo wa 15 hari amagambo umuhanuzi Yesaya yavuze, reka tuyasome. Amagambo avuga ngo nuwa 15, amata n'ubuki nibyo bizamutunga kugeza aho azamenyera ubwenge bwo kwanga ibibi agakunda ibyiza. Aha ngaha tubona neza ko uyu Emmanuel cyangwa se uyu mwana tubona ko yagombaga gusamwa n'umwari yagombaga kuzatungwa n'amata n'ubuki. Ibi ngibi byongera n'ubundi kurenguriza ku ishyanga ry'i Buyuda, aho bigaragara neza ko imirima yabo, imyaka yabo byagombaga kuzagira igihe bigatsembwaho n'Abanyashuri, maze mu gutsembwaho bagasigara batunzwe. Urumva igihugu cyabaye amatongo, nta kindi kiba kirangwamo n'inzuki zagiye zikarekamo ndetse n'amatungo yabo baba bafite. Ubwo ni ibyo ngibyo byagombaga kubatunga. Ngo bagombaga rero guhatirwa gusubira ku mirire y'abimukira. Ahantu bimukiye ahantu hashyashya usanga kenshi bashaka ibyaho nyine navuga ngo by'umutungo kamere, niko navuga ibyo kurya kamere, imbuto zaho. Ariko by'umwihariko hano bagarutse ku buki, kuko tubona neza ko nibyo bintu biba bihari. Aha ngaha rero tubona neza ko nubwo bari gukena kuko bari bageze mu gihugu kitarimo ibyo kurya, ariko bagombaga kubona ibyo kurya bibahagije. Umuhanuzi Yesaya akomeza ahanura uburyo ubwami bwagombaga gusenyuka cyangwa se gusimburana uburyo umwami wa Ashuri yagombaga gukomeza gutera ubwami bwa Siriya ndetse n'ubwami bwa Isiraheli. Ibi ngibi bikaba byaraje gusohora muri 1734 ubwo tubona neza ko umwami Tigulati-Pileseri wa gatatu yaje gukora igikorwa cyo kwagura ubwami bwe, agaza gutera intara za Galileya akazigarura n'uturere twose twa Yorodaniya, ubwo akabafasha igihugu cya Isiraheli. Ndetse nyuma y'igihe nko nk'umwaka umwe muri 1733 ndetse na kabiri aza nanone gukomeza aragura fata za Damasiko muri Siriya. Bigaragara neza ko ubuhanuzi bwaje kuzura neza muri 732 mbere ya Kristo, ubwo byaje kurangira ubwami bumaze kwigarurirwa neza
n'umwami wa shuri ntago byakinze rero uyu mwami Tigratpileseri yaje asimburwa na Shalumaneser wa gatanu uyu Shalumaneser nawe ntago yaje korohera ubwami bwari busigaye ahubwo tubona ko yakomeje gutsemba abo mu ishyanga rya Isiraheli ndetse tubona ko mu mwaka wa 65 Abefurayimu baje gutsembwa burundu mu ishyanga rya Isiraheli baba bakigaragara ahangaha rero tubona ko ijambo ry'Imana ubwo ryatinda riba rigenza rigomba kugeza ute gusohora mu rwa mbere rwa Petero igice cya mbere ku murongo wa 24-25 batugaragariza neza ko uburabyo bwabwo izuba ribasha kuva ariko byatsi bikuma n'uburabyo bugahumuka ariko ijambo ry'Imana riba rizagumaho iteka ryose ahangaha ubuhanuzi bwasohoye nubwo tubasha kwirebera mu ndorerwamo y'ubuhanuzi byanze bikunze riba rigomba kuzasohora uko Imana yabivuze bitinde bitebuke ijambo ry'Uwiteka uko yabivuze mu kanwa k'abagaragu bayo cyangwa se ijambo ryayo riba rigomba kuzasohora ngira ngo wenda niba hari inyunganizi mufiteho nkayivugaho kuko ndumva ikintu cy'ingenzi kuri iki twe twa dufite cyari cyo n'icyo cyasobanuraga ubuhanuzi bwagiye busohora mu ngoma za bariya bami chance arakoze kuri ingingo kuwa mbere icyo ngira ngo nongereho gitoya ni uko nk'uko twabibonye muri ingingo nyuma y'uriya mwaka bavuze ko umwaka wa 2022 abashuri bigaruriye umurwa mukuru wa Samariya kandi nyuma y'imyaka 35 ngo Abefurayimu ntibongeye no kwitwa ubwoko ni ukuvuga ngo icyo gihe umwami w'Ashuri yabigaruriye ndetse barasibangana ariko ku ntero ya nyuma isoza kiriya gika bavuze ngo Imana yari yarahanuye ibyari kuzaba ku banzi b'u Buyuda bitabaye ngombwa gushyikiriza kuri Ashuri nubwo ngiri umwami w'u Buyuda yabimenye mbere ko abanzi be n'ubundi badakwiye kumutegwa ko bazarimburwa ariko ntibyamubujije gukomeza umugambi we mubi wo kwishingiza kuri Ashuri rero Imana yacu iradukunda kandi itwereka ibizatubaho mbere y'igihe binyuje mu buryo butandukanye ariko kenshi tukinangira rero Uwiteka dushoboze kujya twumvijwe rye mu izina rya Yesu murakoze cyane Innocent nanjye icyo navuga hari aho chance yari yavuze mu mwaka wa 35 ahari wenda ni nko kwibeshya kwabayeho ni imyaka ahubwo byatwaye duhereye igihe buno buhanuzi bwari burimo burasohorera hashize imyaka 35 Abefurayimu nabo ntibongeye kwitwa ubwoko aho ngaho twibuke ko Abefurayimu bavugaga igice cyo mu majyaruguru cy'Abisirayeli ya mwaka 10 yari yarasigaye bisa nkaho yakoze ubundi bwoko butubaha Imana igihe cyarageze arasibangana ikigaragara ni uko amaherezo ubwoko bwose bw'Abisirayeli n'Abayuda bagombaga gusibangana nuko Imana yatanze imbabazi bakajya banyagwaho ntibazimere Imana ikabagarura kugira ngo Mesiya azakunde agira avukire ariko ubundi bose bari kurangira ni inshingano yacu yo kumvira icyo Imana yavuze ikindi kintu cya kabiri nshaka kuvuga ni uko hano hari icyo Yesaya yari yarahanuye umwami Ahazi niwe wari warigometse yayobora ubwami bw'u Buyuda ariko ubuhanuzi hano tubona bwasohoye ku banzi b'u Buyuda none twakwibaza ku mwami ari wo wahemutse kuki ingaruka zageze ku banzi be ntizigere kuri we ikintu cyo ni ikintu twakwibaza muri ino ngingo niho tugiye kubibona nibyo koko Ahazi yanze ubufasha bw'Imana ajya kwifatanya n'abanyamahanga abanyamahanga baraza baramufasha batsinde ya mama abiri yari yamuteye ariko kuba ibyo byarakozwe ntabwo bivuze ko yarageze ku ntsinzi ahubwo tugiye kubona ko kwari ugutsindwa kuri we kuko nyuma y'uko ibyo babikoze hakurikiyeho ingaruka mbi nawe zimugeraho ahangaha twakoramo isomo y'uko kuba ukoze ikintu kibi ukabona kiraguhinye ntabwo bivuze ko Imana iri kumwe nawe bitinde bitebuke ingaruka zikugeraho kuri ino ngingo ku wa kabiri w'isabato iravuga ngo ingaruka zagaragaye imbere y'igihe hari ukuntu ingaruka umuntu akubwira ati uzabona ingaruka zigatangira kuzakiri kare ahangaha ntabwo aricyo bavuga ahubwo bavugaga ni ingaruka zagaragajwe umuhanuzi yarazigaragaje arazihishura mbere y'uko ziba Imana yarazivuga iti bizagenda gutya na gutya impamvu mu cyongereza bavuze ngo ni
foreseen consequence. Imana yo imenya byose mbere y'uko biba. None tugiye kureba nize ngaruka zagaragajwe. Tugiye kureba isomo baduhaye ritangira. Riboneka muri Yesaya igice cya karindwi. Guhera ku murongo wa cumi na karindwi kugeza ku makumyabiri na gatanu. Aravuga ngo wowe n'abantu bawe n'inzu ya so Uwiteka azabateza iminsi mibi itigeze kubaho uhereye umunsi Abefurayimu batanye n'Abayuda niko guterwa n'umwami wa Ashuri. Nuko icyo gihe Uwiteka azahamagaza ikivugirizo isazo mu gihugu cyose cy'imigezi ya Egiputa n'inzuki zo mu gihugu cya Ashuri. Bizaza byose byararare mu bikombe no mu masenga yo mu bitare no ku mahwa yose no mu rwuri hose. Icyo gihe Uwiteka azogosha umusatsi ku mutwe n'ubwoya bwo ku birenge, abyogoshesha icyuma cy'igitirano ari cyo mwana wa Ashuri wo hakurya y'uruzi, ndetse kizamaraho n'ubwanwa. Icyo gihe umuntu azaragira inka yiriza n'intama ebyiri, nuko amata azaba ari menshi. Azatungwa n'amavuta, ndetse abazasigara mu gihugu bose bazatungwa n'amata n'amavuta n'ubuki. Kandi icyo gihe ahabaga imizabibu igihumbi igura shekeli igihumbi hose hazamera imifatangwe n'amahwa. Uwitwaje umuheto n'imyambi niwe uzahagera, kuko igihugu cyose kizaba ari imifatangwe n'amahwa gusa. Kandi n'imisozi yahingwaga yose uzayitinyishwa n'imifatangwe n'amahwa, ahubwo hazaba urwuri rw'inka n'intama. Hano tubonyemo ubuhanuzi bukomeye cyane. Ubwo Yesaya yari arimo arabwira umwami Ahazi, amwereka akaga kazaba ku bwoko bw'Abisirayeli bwo mu majyaruguru, amwereka ko mu by'ukuri hazarimbuka, amwereka yuko ibintu byose bizanyagwa kugeza n'ubwo ibiribwa bisanzwe batazabibona, kuko twe twabonye mu ngingo yabanje bazasigara batunzwe n'ibyabimukira. Hari amagambo rero bati yanditse mu gitabo cy'abahanuzi n'abami ku ipaji ya 28 avuga ngo uko niko byari bimeze ku ngoma ya Ahazi. Abisirayeli baracumuye kandi bagiye boherezwa irarika rigakurikirwa n'irindi. Bahamagarirwaga kugaruka kubaha Uwiteka. Cyakora abahanuzi barabingingaga bakabakoresha ineza kugira ngo bihane, kandi ababyumviraga babashaga kubona ingaruka nziza. Ariko kuri Ahazi wari umugabo w'umunyabwoba, aho kugera kwizera, inkuru nziza yari iturutse ku Mana yari uko Ashuri na Isirayeli byari gutsembwaho bidasabye ko yifashisha izindi mbaraga. Nyamara inkuru mbi yari uko Abashuri abo yisunze akabahitamo mbere ngo bamubere inshuti bamufashe bari kuzamuhinduka bakamubera abanzi. Ibi nibyo yari natangiye mvuga, nubwo bamufashije bakamutsembera abanzi ariko nayo nyuma baramuhindutse. Hano hari amagambo bakomeza batubwira ngo guhungira ku Uwiteka kugira umumaro kuruta kwiringira abakomeye. Ni amagambo aboneka muri Zaburi igice cy'ijana cumi n'umunani mirongo icyenda. Mbese Ahazi yari kwiringira ate ko Tigulatipileseri wa gatatu yari kunyurwa no kwigarurira ibihugu kugera mu majyaruguru maze akabona kubaha Ubuyuda? Iyo dusomye hano tubona ko inyandiko zigaragaza amateka zerekana ko ubwami bw'Abashuri ntabwo bapfaga kunyurwa. Niba bigaruriye abanzi bawe, amaherezo ejo nawe bazakugeraho. Tujye gusoma isomo njye gusorezaho ino ngingo riboneka mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya makumyabiri n'umunani. Niho batubwira ino nkuru ukuntu yagenze. Turahera ku murongo wa makumyabiri tugeze ku wa makumyabiri na gatanu. Haravuga ngo bukeye Tigulatipileseri umwami wa Ashuri aza aho ari, ariko aho kumukomeza amukura umutima. Uno mwami wa Ashuri yaraje akura umutima Ahazi wari umusabye ubufasha, kuko Ahazi yenze ibintu bimwe byo mu nzu y'Uwiteka no mu nzu y'umwami no mu mazu y'ibikomangoma akabitura umwami wa Ashuri, ariko ntibyagira icyo bimumarira. Nubwo yabimutuye bigasa nk'aho abishimye ndetse akaza akanamufasha, ariko ntabwo Tigulatipileseri yanyuzwe. Icyo cyatumye akura umutima Ahazi. Ahazi yamaze gukuka umutima byagenze bite? Umurongo wa makumyabiri na kabiri. Umwami Ahazi mu gihe cyo gushoberwa akabya gucumura ku Uwiteka. Yari acumuye ku Uwiteka mbere yamusuzuguye, amaze gushoberwa kuko bamukuye umutima, noneho arushaho gukabya gucumura ku Uwiteka. Ni gute yakabije? Kuko yatambiye imana z'i Damasiko
zamunesheje akavuga ati imana za Misiriya zabafashije nicyo kizantera kuzitambira ngo nzifashe ariko zamurimburanye n'Abisirayeli bose nuko ahazi ateranya ibintu byo mu nzu y'Imana arabitemagura akinga inzugi z'inzu y'Uwiteka yiremera ibicaniro ahantu hose y'i Yerusalemu no mu midugudu yose y'i Buyuda yubakamo ingoro zo kosereza n'imibavu kandi yo koseza n'imibavu izindi mana arakaza Uwiteka Imana ya basekuruza izi ni ingaruka zimwe dutangiye kubona zo kwifatanya n'abanyamahanga yagiye kwaka ubufasha umwami ntiyanyurwa ariko n'ubundi aramufasha ariko umwami kubwo yatangiye kugira yatangiye kwisoma imana z'abanyamahanga atangira kujya mu rusengero rw'inzu y'Imana atangira gutsemba ibintu bimwe na bimwe byo mu buturo bwera twabonye ko yatemye ibice bimwe runaka by'igikarabiro ndetse batubwira ko hari n'ibintu yateruye byaterekwaga ku nka umwami Salomo yari yarateguye ngo biterekweho we abitereka hasi ibyo byose byari gutangira kwica gahunda kandi umuyobozi yicaga gahunda byageraga ku baturage bose ayobora uko niko abayuda bongeye bagatangira gusenga ibigirwamana biturutse kuri uyu mwami mubi kandi izindi ngaruka zari itangirijwe nyuma hari n'izindi zakurikiyeho hano rero hari ikibazo basoza batubwira muri kamere yacu twiringira ibyo dushobora kubonesha amaso kumva kuryoherwa cyangwa kubihirwa gukoraho byo ku isi nyamara kandi nk'uko tubizi ibintu byo kwisi birashira amagambo ari mu wa kabiri rw'Abakorinto gishya kane mirongo cumi n'umunani mbese iri somo ritubwira iki tukansaba inosa aridusomere hanyuma turivugeho turihuze n'iyi ngingo natwe ntitureba ku biboneka ahubwo tureba ku bitaboneka kuko ibiboneka ari iby'igihe gito naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose murakoze cyane hano tubonye ikosa umwami yaguye yishingije ku bigaragara gusa ibitagaragara ntiyabyizera ibyo rero ni byo bita siyansi cyangwa se ubuhanga buhanitse muri siyansi bavuga ko ikintu cyose umuntu abasha gusuzuma akakibona n'amaso ye aribyo bita experiment nicyo cyonyine ngo bashobora kwemera ariko niba uhora uvuga imana tukaba tutarayibona ntabwo dushobora kwemera ko ibaho ntabwo ari gutyo rero kwizera kwa gikristo kumeze ahubwo kwizera ibitaboneka ibitagaragara ni byo twemera kandi umutima ntitugiye gushidikanya icyo ni cyo bita kwizera icyo imana idushishikariza yuko tugomba kugera ku bitagaragara kuko iboneka ari iby'umwanya muto ariko ngo ibitaboneka ni iby'iteka ryose numva nabaha umwanya mugakomeza niba ari cyo mwavugaho hanyuma tukakira mugenzi wacu bakomeza n'ingingo yo ku wa gatatu uko bigaragara nk'uko n'ijambo ry'imana rikomeza ribivuga nta mahoro ahonerwa mu nzira zahozanyije uyu mwami ahazi mu gukomeza gutanga ruswa agira ngo yiyunge cyangwa se ashaka ubufasha kuri bariya bami bo mu majyaruguru by'umwihariko uriya mwami wa Ashuri n'ubundi umunyabyaha niwe wamukorera iki umunyabyaha utarahindutse ntago nawe ubwawe yazakugirira nabi nk'uko n'ubundi ubuhanuzi bugenda bubigaragaza uyu mwami ntabwo yamuguye amahoro tubona ko byaje kugenda n'ubundi naho bakaza guterwa rero ijambo ry'Imana icyo riba riturarikira niko tuba dukwiye kubyiringira tukiringira Imana yewe n'ibyo tutarabona ngo tubashe kubifatisha ko amaboko yacu tukabasha kubyiringira mbona ari iki kintu cy'ingenzi twakura muri iyi ngingo by'umwihariko nk'uko ibindi bakomeje ubisobanura urakoze cyane bagenzi banjye nanjye icyo navuga ku ngingo yabanga ingaruka zagaragaye mbere y'igihe mu by'ukuri kuba Yohana Yesaya yari yaranuye ibyari kuzaba nk'ingaruka mbere y'igihe ariko umwami ahazi ntiyigi icyo bimuhinduraho binyibukije amagambo akomeye yavuze mu gitabo cy'abakurambere cy'abahanuzi n'abami mu cyiciro kivuga ibya Ahazi aho icyo gihe umuhanuzi w'Imana yahanuye ko ngo ubwoko bw'Uwiteka buyobowe n'abana ndetse ngo n'abasore b'iryakare umwami ubwoko bw'Uwiteka yagiranyije n'abana kubera ko yagihabwa ibyatumaga ashobora gushyirwa ku Uwiteka ariko agakomeza mu by'ukuri akinangira cyangwa se akura amaso ku Uwiteka kugeza n'aho yagiye asohora ibintu byo mu nzu y'Uwiteka akabijyana aho ruswa akabiha umwami w'amahanga wa Ashuri ndetse bigiraho umwami wa Ashuri aramwihakana ko kutanyurwa ariko aho kujyana no ngo umwami wa Buyuda yisubireho agarukira Uwiteka ahubwo noneho
ahitamo gusenga Imana y'ibigirwamana kugira ngo asenge Uwiteka Imana mu ijuru. Rero ni akaga gakomeye cyane, ariko dusoza ingingo tujya ku nyungu ikurikiyeho, ni uko Uwiteka ataritse ubwoko bwe ahubwo yazanye ikindi kimenyetso. Nubwo aziranze gusaba Uwiteka ikimenyetso cyatuma yizera, haje ikindi kimenyetso cyaziye mu mazina y'abana ba Yesaya, nk'uko tugiye gukomeza ku ngingo yo kwa gatatu ivuga ngo mu izina harimo ikimenyetso. Inyuma kwa gatatu iratubwira ngo mu izina harimo iki, mu izina harimo iki. Baduhaye isomo ryo muri Yesaya igice cya 8:10. Reka dusome imirongo kugira ngo tubashe kumva neza icyo tugiye kujya muri ingingo. Bukeye Uwiteka arambwira ati, wende gisate kinini ucyandikisheho ikaramu y'umuntu uti Maherishalali Hashibazi. Nanjye nzishakira abagabo biringirwa, Uriya w'umutambyi na Zekariya mwene Yeberekiya. Nuko njya kumuhanuzi kazi asaninda abyara umwana w'umuhungu. Uwiteka ahera ko arambwira ngo nite Maherishalali Hashibazi, kuko mwana ataramenya kuvuga ati data cyangwa mama. Umutunzi w'i Damasiko, ubutunzi bw'i Damasiko n'iminyago y'i Samariya bizajyanwaho iminyago n'umwami wa Ashuri. Uwiteka arongera arambwira ati, ubwo aba bantu banjye banze amazi ya Shirowa atemba buhoro, akishimira Resini na mwenere Maria. Nuko rero none Uwiteka abateje amazi y'urwo ruzi, amazi menshi afite imbaraga, ariyo mwami wa Ashuri n'icyubahiro cye cyose. Azasendera arenga inkombe zose kandi azatembagira i Buyuda. Azasendera ahahitanye agere no mu ijosi ry'umuntu, maze natanda amababa ye azakwira igihugu cyawe Emmanuel. Nimwiyunge mwa mahanga mwe, ariko muzavunagurika kandi namwe abo mu gihugu cya kure. Nimutege amatwi mwese mukenyere, ariko muzavunagurika. Nuko mukenyere ariko muzavunagurika, mujye inama ariko izo nama zizapfusa. Nimuvuga n'ijambo ntirizahama, kuko Imana iri kumwe natwe. Iri nabivuze ntangira iyi ngingo mvuga ko nyuma yuko Ahazi nangiye akanga kumva ubutumwa Imana yari yamutumyeho ibinyujije mu muhanuzi Yesaya, akanga gusaba Uwiteka ikimenyetso by'ibyo cyari gutuma yizera umwami Imana yamutumyeho, none ikindi kimenyetso kinyuze mu mwari ya zina tubashe kubona. Izina batubwiye rirerire ari nako batangiye ngo batubwira Maherishalali Hashibazi, ariko bavuze ko ridafite uburebure gusa mu myandikire yaryo cyangwa mu bigirwe yaryo, ahubwo n'ubusobanuro bwayo bufite uburebure. Aha ngaha batubwiye ko usobanuro bw'izina Maherishalali Hashibazi rivuga ngo nyagavuba sahura bwangu. Nk'uko twabonye mu mirongo tumaze gusoma, twabonye ko nta bandi bajyaga kunyarwa uretse Abisirayeli ndetse n'Ubuyuda, hanyuma yaho bose banyazwe n'umwami wa Ashuri. Twabonye ko kubwo kwinangira kwa Ahazi, Ubuyuda bwagiranyijwe n'amazi yo mu migezi itemba buhoro yavaga muri Yerusalemu, yari kuzarengerwa n'uruzi runini rufite umuvumba mwinshi cyane rukarengera, ndetse ngo amazi akagera mu ijosi ry'umuntu. Anga baranditse ngo bite nuko Ahazi yisunze Ashuri, amazina y'abahungu ba Yesaya yerekezaga ku Buyuda no kuri Isirayeli y'amajyaruguru. Nyagavuba sahura bwangu, ariko uwarokotse azagaruka. Ni ukubera iki hari akiriho ibyiringiro? Kuko nubwo Ashuri yari gutura ikazungura igihugu cya Emanueli, nk'uko yenda twabijemo kuri muri Yesaya 8:8, bari bagifite isezerano ry'uko Imana iri kumwe natwe, Imana y'icyubahiro. Nanone nubwo byari bimeze gutyo, nubwo ibihe byari bibi cyane, tubonye ko bagomba kuzasahurwa ndetse bakajyanwaho iminyago n'umwami wa Ashuri ahere kuri Isirayeli yari umwanzi wa Ubuyuda, ariko nta n'Ubuyuda bukagerwaho bukanyagwa, ariko Imana yari ikibaha isezerano ry'uko iri kumwe nabo cyangwa se iri kumwe natwe. Nivugana ko ni isezerano
nubu ngubu natwe miryacu natwe nubwo duhari gukomeye isikaba icamarenga izana ibirusha bitandukanye ndetse n'ibindi dutegereje bijyanye n'ijambo ry'Imana ritubwira byo mu minsi ikomeye y'imperuka ariko abisunga Uwiteka bazarokoka kandi bazakizwa n'Uwiteka kuko Uwiteka Imana iri kumwe natwe. Mu by'ukuri icyo tubona ahangaha ni insanganyamatsiko iri mu gitabo cya Yesaya cyose ikaba nayo izaba urubanza rw'abanzi b'Imana y'u Buyuda n'ubu bindi bihugu barokotse akaga k'intambara kubabara ubunyage kandi Uwiteka agomba kuba ari kumwe n'abarokotse bo mu bwoko bwe bakiranuka. Ahangaha tubonye ko ari insanganyamatsiko iri mu gitabo cyose cya Yesaya tuzakomeza kubona ko tuzajya tukiga umunsi ku munsi. Ahangaha nsoza kugika gisoza n'abavuze amagambo ngo igihe uwo mwana w'umuhungu yavukiye cyari ingenzi cyane ku busobanuro bwe nk'ikimenyetso kimwe n'ikimenyetso cya Emmanueli igihe asabwe akavuka kugeza igihe Ashuri yatsindiye Siriya na Isirayeli cyari kuzaba kigufi kurusha icyo umwana afata kugira ngo amenye kuvuga data cyangwa se mama. Igihe Yesaya yandikaga izina ry'umwana wa mbere y'uko asamwa yagize uwo mwana ndetse n'izina rye ubuhanuzi bw'ikimenya bose bwari kugenzuzwa ibyo yajyaga kubaho. Ubuhanuzi bwa ngo nyagavuba sahura vuba bwagomba gusohora abisirayeli bakanyagwa ndetse n'ubuyuda nabwo bukanyagwa n'umwami wa Ashuri. Reka rero nk'umwanya bagenzi banjye nabo banyunganire ku ingingo duhereye kuri Tito kugira ngo turusheho kubungukirwa n'ubutumwa bw'ibintu. Murakoze cyane Inosa. Ikintu cya mbere navuga ni uko Imana yagiye ikoresha abahanuzi ikabanyuza n'ubutumwa bwagomba kuba icyigisho ku baturage cyangwa se ubwoko bw'Imana. Hano tubona ko hari ibyo Imana yasabye umuhanuzi. Imana yohereza Yesaya ngo ajye ku muhanuzi kazi amugira umugore we barabyarana, ariko izina yise umwana yagiye arimo ubuhanuzi bugomba kugira icyo buhishurira Abayuda ndetse n'Abisirayeli. Ibyo rero Imana akomeje kugenda ibikoresha kenshi abari ingenzi ngo natwe twige ubuhanuzi butureba bufite icyo bushushanya tubwigireho. Ku kibazo hano basoje batubaza baratubwira ngo kuba Imana yaratanze ibyiringiro ikavuga ngo haracyariho ibyiringiro abarokotse bazagaruka. Ese ibyo twavuze dute n'ubuzima bwacu tubayemo duhora tugwaguza? Hano hakunda kuvamo ikibazo gikomeye cyane, umuntu yagwa mu cyaha Satani akamwongorera kavuga ati none icyo wakoze ni gisanzwe ntabwo Imana ishobora kukubabarira. Ibyo ngibyo bitandukanye no kuri kwa Bibiliya. Iyo ubyemeye gutyo ukumva yuko utabasha kubabarira ndetse ukumva ko hari ikintu ugomba gukora cyo kwibabaza, nibyo byagiye bivamo inyigisho z'inyuma zitandukanye. Ariko Yesu aravuga ngo nimusabe mwizeye kandi kuko muzaba mumaze guhabwa ibyo mwasabye. Nta mwanya na shansi nawe akagira icyo avuga ugakomeza nenye ibikurikira. Muri iyi ngingo izina harimo harimo iki? Mu by'ukuri tubonamo amagambo meza cyane atwereka uburyo nubwo abari mu izina mu mazina y'abana ba uyu mugabo Yesaya hari harimo ibyiringiro by'umwihariko twongera kubona mu izina Emmanuel kuko Imana iri kumwe natwe. Bitubwira neza ko nubwo byari bimeze gutya ariko Imana yari kumwe n'ishyamba ryayo yari ikiri kumwe n'abantu bayo. Rero ntabwo dukwiriye gucika intege cyangwa ngo bigendeguke mu gihe tuzi neza ko uwaduhamagaye wo kwizerwa kandi ari ukwiringirwa. Kandi by'umwihariko nk'uko hano bashoje bavuga ngo babaza ikibazo ngo ni mu buhe buryo dushobora gufata iryo hame tukarikoresha mu mibereho yacu by'umwihariko duhora tugwaguza mu mibereho yacu y'iby'umwuka. Mu by'ukuri niba twiringiye Uwiteka ko ari we waturemye tukiringira ko ari we waduhamagaye ntabwo dukwiriye kwitwara nk'abamaze kugera mu ijuru. Dukwiriye kuzirikana aho tukiri mu isi nubwo twagwa mu cyaha ariko dufite ibyiringiro by'uko Yesu Kristo ari kumwe natwe kandi yiteguye kutubabarira ibyaha byacu. Rero nakomeza ku ngingo yo kwa kane yavuga ngo ntacyo tugomba gutinya igihe twubaha Imana. Ngira ngo n'ubundi ifitanye isano ikomeye cyane n'iyi ngingo tumaze gusoza by'umwihariko itangira itugaragariza neza uburyo umunsi umwe igihe kimwe uyu muperezida Franklin Roosevelt perezida wa Amerika yigeze gutanga amagambo y'ibyiringiro ku ishyanga ryari ritendutse rya Amerika maze arababwira ati ikintu kimwe rukumbi tugomba gutinya ni ugutinya ubwoba. Ibyo twabuza neza n'uburyo Yesaya nawe yigeze kubwira ishyanga rya
ya Israheli y'Ubuyuda arababwira ati ntacyo tugomba gutinya igihe dutinya Imana ubwayo. Aya ni amagambo akomeye cyane twayahuza by'umwihariko n'umutwe w'inginga itubwira ati ntacyo tugomba gutinya igihe twubaha Imana, igihe turi kumwe n'Imana ntacyo tuba tugomba gutinya. Hano hari amagambo umwanditsi w'ikigisho yanditse aravuga ngo Imana yihanganiye Yesaya, yihanangirije Yesaya ko atagomba gutinya iby'ubwoko bwe batinyaga, ahubwo ko bagomba kuba ariyo, ahubwo ko agomba kuba ari ariyo atinya. Iyo ni ingingo y'ingenzi cyane iri mu wamamaza kuri ubutumwa bwacu bw'itorero buheruka. Ubutumwa nk'uko tubusanga mu Byahishuwe 14:6 kugeza uwa 12, aho tubona ko ubutumwa bw'abamarayika batatu buturarukira n'ubundi kugenda ute kubaha Imana no kuyihimbaza. Mu gihe rero tubusoma tuba tubonamo by'umwihariko ko tugomba gutinya Uwiteka cyangwa se tukamwubaha mu buryo bwo kumuhimbaza. Ariko nanone ntabwo bikwiriye ko ntabwo ari ukumutinya by'ubwo, ahubwo dukwiriye kumwubaha nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Imwe mu magambo akomeye cyane ashobora gutuma twubaha Uwiteka agaragara n'ubundi muri buriya butumwa, atugaragaza neza ko ariwe muremyi wa byose, niwe waremye isi ijuru n'isi, kandi niwe nyir'ububasha bwose, niyo nyir'ububasha bwose. Aya magambo rero ni yonyine binyuze mu rukundo, nk'uko tubize kubona ku ngingo iri gusoza, urukundo tubonerwa muri Yesu Kristo. Ibyo ni byo byonyine bibasha kudutera kubaha Uwiteka ndetse no kumutinya. Hano dukomeje, mu gihe turi mu ruhande rw'Imana nta kintu tuba tugomba gutinya. Bisobanuye ko uzi ko ifite ububasha buheranije mu isi no mu ijuru. Waba uyikunda cyangwa utayikunda, uko gutinya gukuraho ubundi bwoba bwose. Niba Imana iri mu ruhande rwacu ntacyo tuba dukwiye gutinya, ariko igihe twagiye kure yayo byanze bikunze tuzumva n'ubundi twamera nk'aho tuyije cyangwa se yagiye kure yacu. Usibye ko ntaho n'ubundi wakisha ijisho ryayo, umunyezaburi niyo ugeze kwandika muri Zaburi 139 ku murongo wa 8 agaragaza neza ko niyo yasasuhurira ku ndiba y'ikuzimu aho nta jisho ry'Uwiteka rihagera. Aha ngaha rero mu gihe turi amahoro n'Uwiteka ntacyo tuba tugomba gutinya. Inoti yigeze kwandika amagambo mu gitabo cy'Intambara ikomeye ku ipaje ya 414 paragrafu ibanza, agaragaza neza ko niba hatabayeho kumvira Imana no kuramya kwacu ntacyo kwaba kumaze. Rero mu gihe tutumvira amategeko y'Imana ngo tugendere mu bushake bwacu, kuramya kwacu kwaba ari imfabusa. Nsoza iyi ngingo rero, buri muntu wese namurarikira kumvira Imana maze ntihabeho icyo agomba gutinya Imana, kuko Imana ntawe wayisha, maze hakabaho kuyumvira ndetse no kugendera mu mategeko ndetse no mu ijambo ryayo, kugira ngo turusheho kumvira ubushake bwayo. Hano nsoza ingingo ngo nk'abakristo ntidukwiriye gukunda iby'isi ibintu ab'isi bakunda, nk'uko tubona mu rwambere rwa Yohana 5:15. Ikibazo babaje ngo dutekereje mu mirongo ifitanye isano nkatwe abakristo, haba hari ibintu ab'isi batinya twe tudakwiriye gutinya nk'abakristo? Ibyo bintu birahari byinshi abantu b'isi batinya, twebwe nk'abakristo tutagomba gutinya. By'umwihariko ntabwo dukwiriye gutinya imigenzo y'abagiye gipagani ikorwa, ntabwo dukwiriye gutinya iby'ihindagurika ry'ikirere, nibyo bigenda biza abantu abakristo batizera bikabasha kubahungabanya. Ahubwo icyo dukwiriye gutinya cya mbere, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, tugomba gutinya icyaha. Kandi nanone ikindi twabonye by'umwihariko muri Matayo 10:28, agaragaza ko tudakwiriye gutinya abica umubiri ndetse bakica n'ubugingo. Tudakwiriye gutinya abica umubiri gusa. Niba umubiri wacu ndetse n'ubugingo bibasha kurimburirwa muri Gehinomu, ibyo ni byo dukwiriye gutinya. Kandi icyabitera icyo ngicyo nta kindi ni icyaha. Icyo kintu cya mbere dukwiriye gutinya, maze tukabaho twumvira Imana kugira ngo tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. Ingingo ndumva nayisoreza aha ngaha, gusa bagenzi banjye kurushaho kunyunganira niba hari icyo bavugaho. Urakoze kuri ingingo ivuga ngo ntacyo tugomba gutinya igihe twubaha Imana.
umutwayo umuntu amaze kwiga arumva ko none bisobanutse binajyanye n'ibibazo bagiye batubazamo nge icyo nigiyemo ikindi na nakongeraho nuko ku by'isi urukundo tubikunda rujyana no gutinya ibindi bintu runaka urugero nimba ukunda cyane ubutunzi byanga byakundwa urukundo ukunda ubutunzi ruzabyara ubwoba bwo gutinya ikindi kintu cyose cyatuma bwa butunzi bwawe ububura cyangwa se ugabanuka turabizi ingero utekereje aho uri wabibona nimba ukunda umuntu tuvuge ushaka kufuta umukunzi cyangwa se mu bundi buryo ariko nyine ntumukunde mu buryo bwanya ngo ukamukunda kumurutisha uburyo we dukunda Imana mu byumve neza icyo gihe uzahangayikira bizatuma utinya ikindi kintu utarukwiye gutinya ari gishaka gutuma wamubura arusha ushaka gusanga umuntu wenda yatandukanye n'umuntu yakunda ariko usanga ibintu byacitse gusanga umuntu yabuze kwizera nyine yi donc yahungabanye ubuzima bwawe nk'abagahungabanye igihe nuko akunze ikintu bikarenga urugero ngo akugikundaho rero bikamutera gutinya ikindi kintu atakwiye gutinya mu gihe ku rundi ruhande gukunda Imana ho twashyira ku mwanya wa mbere bituzana ikindi kintu cyiza icyo mu cyongereza bise sanctify bituma tuyuba mu by'ukuri mu mvugo wagita gutinya ariko ntabwo ari gutinya by'ubwoba cyangwa se by'uko Imana iri hari ikintu kibi iradukorera ahubwo bituma tuyubaha bigatuma twishimira kubana nayo bigatuma twishimira gukora ibyo itwifuzaho kandi bigatuma twishimira guca bugufi tukemera ubushake bwa bakora mu isi ni muri cyo nakongera kuri ingingo na mugenzi wacu yadufasha inosa arakoze cyane kunyumaniza atanze nanjye ndagira ngo ngire icyo mvuga ikintu cya mbere tubona hano ni uko Imana yabwiye Yesaya ngo wirinde wowe ntutinye nk'ibyo abandi batinye nubwo Imana yari imaze kumubwira ibintu bisa nk'abiteye ubwoba bizaba ku Bayuda ndetse no ku Bisirayeli cyangwa se Abayahudi reka tujye kuvuga Abayuda ahubwo tuvuge Abayahudi ariko gatsiko kari gasigaye gatuye mu majyepfo Imana yambwira ngo wowe ntutinye ahubwo ugomba gutinya Imana yawe yonyine gutinya Imana rero iyo Bibiliya ivuze gutinya Imana ntabwo ari ukugira ubwoba nubundi uramutse uretse ikintu runaka ukavuga ngo ngiye kureka inzoga kuko ngize ubwoba ubikora umunsi w'ibiri ejo bikongera bikakunanira rero Imana yifuza ko tuyikunda tuyikorera biturutse mu rukundo nacyo cyo tunyuma ni rero tirimbura Satani kwari kugira ngo ibiremwa byose bibanze bimenye ikibyishimo ikintu cya kabiri nshaka kuvuga ni uko hari ikindi kintu dukwiye gutinya gikomeye kuko ikibazo gisoza cyatubazaga ngo ni iki dukwiye gutinya abandi badatinya kandi ni iki dukwiye gutinyuka abandi badatinyuka icyo nabivugaho dukwiye gutinyuka icyo ijambo ry'Imana ridusaba nubwo cyadushyira mu kaga tugomba kugikora uko kiri icyo tugomba gutinya ni ikintu cyose cyatumye isi iza igeraho umuvumo ubwo ni ukuvuga icyaha iyo abantu barebye ingaruka ziri kuri iyi si ziteye ubwoba kandi zishishana abantu benshi baravuga bati ntabwo bishoboka ko Adamu na Eva bakoze icyaha cyo kurya itunda bumva ari akantu koroheje cyane itunda ubwaryo ntabwo ari cyo kibazo baririye kuko bari bamaze kugwa umutima wabo bari bamaze gucumura birangira bariye itunda Imana yababujije icyo ni cyo kintu tugomba gutinya icyaha kandi umuntu wese wizirika ku cyaha Imana izakirimbura arimukane nacyo reka rero tugere ku nyungu yo kwa gatanu ivuga ngo umwijima ugose indashima zapfuye zihagaze bisa nkaho ari umutwe w'amagambo usa nkaho ugoye ariko kugira ngo tubyumve neza tugiye gusoma isomo baturangiye riboneka muri Yesaya igice cya munani turahera ku murongo wa 16 tugeze ku 22 aravuga ngo dore ngewe n'abana Uwiteka yampaye turaho kubera Abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza bituruka ku Uwiteka nyiringabo utuye ku musozi wa Siyoni ayo ni amagambo umuhanuzi Yesaya yari aravuga kandi niba babwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe mushake n'abapfumu banwigira bakongorera mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ari ababaza mbese iby'abazima byabazwa abapfuye ikibazo batubaza musanga amategeko y'Imana n'ibiyihamya nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta musatsi uzabatambikira ahubwo bazanyura mu gihugu
arabihebe n'abashonji maze nibasonza bazarakara bavume umwami wabo n'Imana yabo bazararama barebe hejuru barebe no hasi ku isi icyo bazabona ni amakuba n'umwijima n'umubabaro umeze nk'ubwire maze bazirukanirwa mu mwijima w'icuraburindi. Mbese aba bantu ni bande turi kubwirwa hano? Umwijima ugose indashima. Hano bari kugaragaza ko ni indashima zapfuye zihagaze. Ni abantu badashima ibyo Imana bakorera, ntibanyurwe nabyo, bakifuza kwiyambaza izindi mbaraga. Isomo dusomye bitweretse ko bano bantu baba barapfuye bahagaze kandi baba bagoswe n'umwijima w'icuraburindi. Baba bafite akaga kabari imbere kabagose mu buryo batazi. Baragirwa inama gusa yo kugaruka ku Mana. Isomo risoje ritubaza ngo mbese ubundi ibintu by'abantu bazima byabazwa bapfuye. Iyo abantu muri kino gihe bari kwiyambaza abantu bapfuye bakavuga ko barimo baraka imbaraga ziturutse ku bazimu, ariko bakagerageza kubyita imvugo nziza nk'uko hano mu kigisho tubibona, bajya babita abashyitsi bavuye mu yandi masi. Ni amagambo rero cyanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye. Ibyo byose ni ukugerageza kubyita akazina keza, ariko ni umuhango wakomeje gukorwa kuva kera na n'ubu, wagiye usa nk'aho uhindurwa ishusho cyangwa se ugakorwa mu buryo bw'iterambere, ariko byose ni bimwe. None se bihuriye he n'umwami Ahazi? Umwami Ahazi yari yarirunduriye mu idini ya gipagani. Hari amagambo dusoma mu Rwakabiri rw'Abami igice cya 16, 33 n'uwa 4. Ese tukanabona no mu Rwakabiri rwo ku ngoma igice cya 28, 22 n'uwa 4. Hari ibintu tubona bikomeye kandi biteye ubwoba. Baravuga ngo cyane cyane mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 32:17, bavuga ko batambiye ibitambo abadayimoni. Abisiraheli bari baratangiye kureka Imana batambira ibitambo abadayimoni cyangwa se abamarayika babi. Ubupfumu bw'uburyo butari bumwe bwinjiye mu mico y'abantu ba kera bo mu burasirazuba bwa hafi, nk'uko bishimangirwa n'inyandiko za kera zitari zo muri Bibiliya. Uko bigaragara ndetse no mu migenzereze ya benshi muri kino gihe cy'amajyambere, hari byinshi bigaragaza ko ubwo bupfumu bukorwa n'iki gihe. Reka dusome isomo baturangiye. Biboneka haravuga ngo batambiye abadayimoni batari Imana nyakuri, batambiye Imana batigeze kumenya, Imana nshya zinzaduka izo basekuruza banyu batatinyaga. Hano Mose cyangwa se umuyobozi w'Abisirayeli yari arimo aributsa amateka y'ibyaranze ubwoko bwe, agaragaza ukuntu bwagiye busubira inyuma. Hari n'amagambo tubona mu Rwakabiri rw'Abami mu gice cya 28. Reka dusome hano igice cya 18 mu gutegeka kwa kabiri, dore ku murongo wa 9 turebe ibindi bintu byari Imana yari yarabujije ubwoko bw'Abisirayeli, ariko umwami Ahazi yarenza arabikora. Gutegeka kwa kabiri igice cya 18 umurongo wa 9 kugeza wa 14. Baravuga ngo numara kugera mu gihugu Imana yawe iguha, ntuzige gukurikiza ibizira bikorwa n'ayo mahanga. Muri mwe ntihazaboneke ucisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro, cyangwa ukora iby'ubupfumu, cyangwa uragurisha ibicu, cyangwa umupfumu, cyangwa umurozi, cyangwa umwambuzi, cyangwa ushikisha, cyangwa uragurira abantu ibizababaho, cyangwa umushitsi. Kuko ukora ibyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yanga urunuka. Kandi ibyo bizira ni byo byatumye Uwiteka Imana yawe izirukana ayo mahanga imbere yawe. Utungane rwose ku Uwiteka Imana yawe. Umurongo wa 14. Kuko ayo mahanga uzahindura yumvira abaragurisha ibicu n'abapfumu, ariko weho Uwiteka Imana yawe ntigukundira kugenza utyo. Muri rino somo tubonyemo amagambo akomeye ahuye n'ibyo umwami Ahazi yakoze. Batubwiye ko atangira ingoma ye hari byinshi yakoze bibi, aho yacishije umuhungu we mu muriro. Kandi hano tubonye ko Imana yari yarabibuzanyije. Yari yaragaragaje ko umuntu wese ujya kubaza abantu akabaza ngo bamubwire ibizabaho, ibyo byose ni uburyo bwo kuraguza. Kandi n'ubu birakorwa, abantu bakabikora mu yindi shusho.
none kuri no ngingo hano ikintu twabona hari somo hano batanzwe na nari buze gusoma iboneka mu bare 20 umurongo wa 27 Imana yaravuze ngo umuntu wese uraguza n'umuntu uragurisha bakwiriye kwishwa icyo cyo cyari igihano ibyo bigaragaza uburemere Imana haga icyo kintu cyagombaga gucikira mu Bisirayeli ariko bitekaga kubona abantu bagiye kurimbuka bazira iki kintu kwitandukanya n'imigenzereze ya gipagani bijyanye no kumvira Imana amagambo aboneka mu gambiro wo ku ngoma igice cya 10:13-14 ahuza iri hame n'ibyabaye ku mwami Sawuli hano batubwira ko Sawuli yarapfuye cyangwa se yaratanze azize igicumuro 10 yo kubiteka yanze kumva ijambo ry'Imana igihe kiragera agisha Imana inama Imana yaramwihorera kuko yari yaratereranye ubushake bwayo ajya kwishakira indi nzira nawe ajya kwifatanya n'abanyamahanga ajya kwishakira ubuhungiro mu bashitsikazi aho yagiye no kuraguza ku mushitsikazi ariko kuko mbere yari yarabicishije ubwo yagiye kureba aramubwira ati senge ntabwo uri bunyice ariko ntabwo yazi ko yasubiye inyuma yaramubwiye ati ntacyo ndi bugutware ariko ingaruka zabayemo byarangiye arimutse kandi umwuka wera amuvuyeho hano hari ikibazo basoza batubaza reba ahagukikije ku mibereho yawe bwite urebe ibyayitera impinduka bigukikije ni mu buhe buryo bworoshye uri mu kaga ko guhura n'amahame ari inyuma y'imigenzereze ya gipagani n'imikorere inyuranye y'ubupfumu nubwo utashobora kubizibukira burundu cyangwa se kubyirinda burundu wakora iki kugira ngo nibura ugabanye ububasha bwabyo kuri wowe cyangwa umuryango wawe ahanganagira ngo bagenzi bange baze kunyunganira tubone kujya ku ngingo y'ibintu byo kwiga no kuzirikanwa mbese iyo turebye aha tuzengurutse tubasha kubona bino bintu byatugiraho uruhare rungana iki mbese ikindi kibazo mbese nubwo tutabasha kubirwanya burundu twakora iki ngo byibura ububasha dufiteho bugabanuke yaba ari ku gituro ubwacu ndetse no ku muryango wacu ego urakoze mu by'ukuri wenda nk'uko turi buze gukomeza tubibona muri komantere irebye mu harangwa urasirazuba bwo hagati iyi ni imico yamaze gutera imbere imico y'ubupfumu by'umwihariko hari n'abatakora ingendo batabanje kubaza imigenzereze y'ubupfu bakoresheje inyenyeri n'ibimenyetso bitandukanye kugira bamenye niba aho bari bugere y'amahoro ariko birashoboka cyane ko nawe ushobora kuba uri muri ubwo bwato uri bugende ubwambuke ariko kugira ngo ubwato buhaguruke bigasaba ngombwa ko umusare w'ubu bwato abanza kubaza niba koko ari bugere hakurya amahoro ibyo rero uwo bwari nta bushobozi ufite bwo kugeza ute bwo kubirinda cyangwa se kubyirinda ahubwo icyo ufite gukora wowe ni uko wizera imana yawe ukayiringira ni byinshi bitugose ibyo ni byinshi umwijima utugose ni myinshi ariko icyo abana b'imana bakwiye gukora ni ukurangura bagashyira ukuri ahagaragara kandi tukiringira imana yonyine kuko ari ifite ubushobozi ndumva ari iki n'iki navugaho kuko impact ituruka kuri rubanda nyamwinshi twe cyangwa se ku bantu runaka nta kintu twayikora usibye gusenga imana gusa bikaba mu bushake bwayo arakoze chance icyo nabivugaho nanavuga muri rusange ku ingingo umwijima ubwo se indashima zapfuye zihagaze gisoma ingingo uyu mutwe byarangwe kumva ariko kimwe cyumvikana nuko twarebye ku gicumuro cyangwa se ku cyaha cyo kubaza abantu ndetse n'abapfuye akujya ngo baze uwiteka imana yawe ariko umutwe watubwiye indashima zapfuye zihagaze hari uko umuntu ariho akubwiye ko yarapfuye mu by'umwuka noneho ikimuta rero intambwe imusunikira mu kujya kubaza abantu aho kugira ngo abaze uwiteka ni uko abarindashima babatanze mu kigisho batubwiye urugero rwa Sawuli uko agiye gushikisha ndetse by'umwihariko turi kugana ahazi ko yagize bakaramya imana z'ibigirwamana akareka uwiteka si uko arataza uwiteka kuba umwami w'ubuyuda yaraza amateka menshi uwiteka ajya abana nabo ndetse nabo ubwe haruguru yari ibyo imana yaramukoreye ariko byose ntabishime ahubwo agashaka ibindi biturutse muri kamere ye yo kwinangira cyangwa se yo kuva ku iteka mu by'ukuri rero iyo umuntu avuye ku iteka abapfuye ahagaze kuko nta kindi aba ari cyo uretse kuba nyine
ari ubusa imbere y'Uwiteka. Ibyo rero bimusunikira kuba yishakira ibindi bya mahoro we nk'umuntu mu bupfu bwe, ari byo biteje akaga. Rero mu biro yacu ya buri munsi tubashagura n'ibyo ngibyo byaba biturutse mu muco, byaba biturutse muri influence andi bantu batuzengurutse. Ariko kimwe cyo ni uko nk'uko Yesa ndetse n'abandi bagaragu b'Uwiteka barimo bamika n'abandi bariho mu gihe cya Ahazi bagumye mu isezerano ry'Uwiteka ryo gukomeza gutinya Uwiteka wenyine aho kugira ngo batinye ibindi byose abantu batinyaga icyo gihe, kandi bagwa mu isezerano ry'uko Uwiteka ari kumwe nabo akanyo yakoze gushyira imbere. Tukizera Uwiteka, dufite byinshi byatuma tumwizera. Ntekereza ko akigisho nigeze guhekerwa ngo uretse kwirengagiza Imana iduha byinshi, uretse kumwirengagiza akihandagaza agakora ibyo kwigomera, na ubundi hari impamvu nyinshi zatuma tuyinambaho. Wenda ikindi nakongeraho, urebye ahadukikije by'umwihariko nk'uko ikibazo gishoje kibaza, abanyeshuri duhura n'akaga kenshi ko kwigiga mu bigo bitari by'itorero, aho duhura n'inyigisho z'ubupfumu nyinshi tukiri mu mashuri yo hasi tukiri batoya. Ibyo bikagira impact ku muryango cyangwa se ku mibereho yacu ya gikristo. Icyo urebye ubushobozi bw'itorero aho buba bugeze, ntabwo turagira ubushobozi bw'uko abana bacu bose cyangwa se abana b'itorero bose bakijya mu bigo by'itorero aho badahura n'izo nyigisho. Rero mu gihe bagiye muri biriya bigo aho bigishwa ko bagomba kwiyambaza abatagatifu n'ibindi nk'ibyo, izi ni imigenzo ya gipagani. Icyo ukwiriye gukora mu gihe wareraga umwana wawe, ukwiriye kuba waramwigishije by'umwihariko amahame shingiro y'Ibyanditswe Byera, ku buryo abasha kumera nka Mose nubwo yari ageze mu gihugu aho abasha kubona ibigirwamana ndetse babisenga by'umwihariko, ariko abasha gukomeza kumvira ukuri. Numva icyo ngicyo ari cyo umuntu ku giti cye yabasha gukora kugira agabanye uruhare rw'imigenzereze ya gipagani ku muryango we ndetse no kuri we by'umwihariko. Arakoze cyane Chance. Reka turebera hamwe ingingo kwa gatandatu ari nayo isoza icyigisho. Baturarekeye mu by'ukuri kwiga icyigisho cyo mu ntambara ikomeye cya 44 kivuga ngo mbese abacu bapfuye bashobora kuvugana natwe kuri paji 99 kugeza kuri 97. Ni byiza kuzagisoma kugira turusheho kumva ibijyanye n'abacu bapfuye. Mu magambo y'ibyo bivuga no kuzirikanwa, baratubwiye ngo mu gihe cy'Abaheburayo bari bariho itsinda ry'abantu bavugaga ko bavugana n'abapfuye nk'uko abakorana n'imyuka muri iki gihe babivuga. Ariko iyo myuka bamenyereye kwita abashyitsi baturuka ku yandi masi, bivuga ko ari imyuka badahimuye. Umurimo wo gushyikirana n'imyuka mibi wavuzwe ko ari kizira ku Uwiteka, kandi wabuzanijwe kumugaragara ko uhanishwa igihano cy'urupfu. Ni ukuvuga ngo inyito yose wabiha, Bibiliya igaragaza ko ari ubuyobe, kuko nk'uko igitabo cy'Umwiza kibitubwira yuko abazimu bazi ko bazapfa ariko abasinzi ntacyo baba bakizi. Rero ntabwo biriya bintu ari bikwiriye, ahubwo ni ubuyobe. Kandi nk'uko twabibonye mu gitabo Uwiteka yabwiye Abisirayeli mu gihe cy'Abalewi, mu gitabo cy'Abalewi, yaba umupfumu cyangwa se umupfumukazi bari bakwiye kuyicwa bakava mu bitaro by'Uwiteka. Rero uwo murimo wose nubwo no muri iminsi bigenda biza mu yindi shusho, ariko urabona Uwiteka dukwiye kuba maso tukinda ubwo buyobe mu buryo bwose bwazamo. Reka rero tugane ku bibazo byibajijwe ahangaha tubivugeho tunasoza. Yego, ibisubizo yakoze. Baratubaza ngo muganire ku kibazo kirebana no gukorana n'imyuka mibi nk'uko bigaragara muri za sinema, mu bitabo, kuri televiziyo no mu mico izwi cyane. Niba nta gikozwe ngo ibyo bihagarare, twakora iki ngo dukangure abantu bamenye akaga gaterwa n'ibyo bintu, kuko abantu benshi babona ntacyo bitwaye nubwo bibasenya mu bundi buryo, nta kindi babona. Kubera iki gusobanukirwa inyigisho irebana n'uko abapfuye bamera ari ingenzi cyane mu buryo bwo kubarinda kugwa mu mutego w'ikinyoma cyangwa se w'ibinyoma nk'ibyo ngibyo. Hano icyo nabivugaho ni byo koko iyi nayo inyigisho igenda ikwirakwizwa mu masinema, muri televiziyo, mu mafilime menshi, ugasanga uzi nk'ubupfumu buteye ubwoba, cyangwa se ari amafilime yose agaragazwa abantu ngo bakora za maji, bakora ibintu by'ubumago bitandukanye.
ni ibintu byose bitwigisha kuramya imyuka y'abapfuye ariko mu by'ukuri ntago ari abapfuye baba bagarutse bafite izindi mbaraga ntabwo ijambo ry'Imana twereka ko ari abamarayika ba Satani baza biyoberanyije bakaza kwigaragaza mu ishusho y'undi muntu rusange uzi kandi mu bintu bya nyuma bizatuma abantu bava mu byizere icyo nacyo kirimo bazatangira babona abantu babo bakundaga babone barabagarukiye baganire nabo ikosa rikomeye cyane kuganira n'umuntu wabuzanyijwe no kuganira nabo bazaba barimo baraganira na Satani ubwe ikiganiro kiba kimeze gite azababwira ko amategeko y'Imana yahindutse abantu batwarwe n'ibyo ngibyo batubwira ko igihe kizagira Satani akamanura n'umuntu uvuye mu ijuru aya hanyuma akigaragaza nka Yesu ugarutse akavuga ati mbahaye umugisha tariki itegeko rya kane nararihinduye impamvu rero hano ari ingenzi cyane gusobanukirwa n'ihembo ry'uko abapfuye bamera iri ni ihame ry'ingenzi cyane abadivantisite batangiranye mu mwaka w'1844 ubwo batangiraga bamaze gusobanukirwa iby'ubuturo bwera ndetse no kwezwa kwabo bituma tumenya ko umuntu wapfuye nk'uko biriya bivuga umuntu wapfuye nta kintu abazi mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 9:5-6 niho havuga ngo umuntu wapfuye urwango rwe rurushize niba yakwanaga cyane urwango rwe rurarangiriye aho ngaho ibintu byose wabona nyuma bavuye kuri Satani ntabwo ari kuri wawundi wapfuye ndetse n'urukundo rwe ruba rurangiye niba yagukundaga kaja nta kintu kimwe ashobora kugufasha ibyo rero bizatuma tumenya ko izindi nyigisho zose zihabanye n'uko kuri ziba ari inyuma kandi zivuye kwa Satani urakoze cyane kudusha ku kibazo cya mbere icya kabiri baduha isomo ryo muri Yesaya cya 20:20 basabaga ko buri wese yaryandika mu buryo bwe bwite amaze kuyisoma hanyuma buri wese akarangura mu ijwi akavuga ibyo yanditse ariko reka turisome hanyuma wenda nze kubivugaho bimwe byanishe n'icyisho tumaze kwiga Yesaya 20:20 ni isomo abenshi dusanzwe tuzi ravuga ngo nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira mu by'ukuri mu mujyo w'icyisho tumaze kwiga nk'uko Ahazi yabonye ibintu maze kumukomena akajya kuramya ibigirwamana ndetse ubwo tumaze kubyiga ku ngingo yo kwa gatanu yo gushikisha kugira ngo bapfumu n'ibindi bitandukanye kubaza abantu kugira ngo ujye kubaza Uwiteka nta handi hantu hose dushobora kuvana igisubizo ikibazo nabyo mu buzima nta handi dushobora kuvana ukuri ku byo dukwiye kwitwara uretse mu ijambo ry'Imana abo ngabo bose nabo umuntu ashobora kujya kubaza bose bajya kubazwa ibintu bitandukanye bavuga ibyabo ntabwo bavuga iby'ijambo ry'Imana n'impamvu rero nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye dukwiye gusanga amategeko y'Imana ndetse n'ibihamya ijambo ry'Imana niryo rikwiriye kutubera ukuri kutuyobora mu byo dukora byose kandi nk'uko mu ntero ya kabiri y'iri soma tubwiye ngo niba tutavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira bene abo ngabo nta museke uzabatambikira ntabwo bazabona amaso yabo Uwiteka kandi hari ingeri zitandukanye za Bibiliya zakoresha indi mvugo zivuga ko bene abo ngabo nta mucyo Uwiteka uri muri bo reka rero twebwe tukumva ijambo ry'Uwiteka mu izina rya Yesu reka Shansa adufashe mu kibazo cya gatatu muri ikibazo cya gatatu babajije ngo nanone kandi tekereza cyane kuri iyi ngingo ivuga gukunda no gutinya Imana nk'uko twabibonye ni mu buhe buryo urukundo rwacu rwaturuka mu bwoba cyangwa se ubwoba bwacu bwaba buturuka ku rukundo rwacu bavuga ngo tubiganireho uko bigaragara urukundo rwa Kristo iyo turufite nirwo rubasha kudutera kugira dute kubaha Imana urukundo rwa Kristo iyo rutaragaragara mu mibereho yawe ntabwo wakubaha Imana rero uburyo urukundo rwacu rukwiye guturuka mu bwoba cyangwa se mu gutinya Imana cyangwa se mu kuyubaha nk'uko twagiye tubibona twabonye ko ijambo hano bakoresheje ry'ubwoba n'ubundi rigaragaza ko ari kubaha Uwiteka cyangwa se nibyo bakoresheje n'ubundi kumutinya ni ukuvuga ngo imibereho yacu iyo ikuwe n'urukundo rwa Kristo ibasha kudutera n'ubundi kubaha Imana tukayihimbaza nk'uko ari nabwo butumwa Uwiteka asaba abantu ko badakwiriye gutinya inyamaswa ndetse n'ubutegetsi bw'isi ahubwo ko bakwiriye gufata nyambere bakubaha Uwiteka ndetse akaba ari we baramya bakamuhimbaza numva ari iki ngiki navugaho
tugasoze. Yarakoze cyane. Muri make dukwiye gukunda Imana nk'uko dukunze, tukamara kuyikunda tukabasha no kwitinya ari byo kuyubaha ndetse no kuyihimbaza. Reka dusoreze ku ncamake y'ikigisho hanyuma tugane ku musozo. Baratwandikiye ngo binyuze mu bikorwa bya Yesaya n'umuryango we ndetse n'amagambo ye, Imana yahaye imbaraga ubutumwa bwe bwarimo amagambo y'imbuzi n'ibyiringiro. Ahari ubuhungiro, ahari ubuhungiro honyine ni ukwiringira ko Imana izi ibyo ikora. Ifite urukundo n'ubushobozi byo kuyobora, kuturinda no kumara ubukene abemera kuyoborwa nayo. Ariko kuba kubahindukirira izindi mbaraga icyo bategereje mu mwijima gusa. Bikeza ko aya magambo ugarasobanutse kandi mu by'ukuri koko ni incamake y'ikigisho. Reka twemere kuyoborwa n'Uwiteka kandi azadukorera ibyiza tutabasha gutekereza, kuko ubwe azi ibyo akora kandi ibyo agambe ni byiza kuri twe. Reka tumusubire kandi tumwizere mu izina rya Yesu. Amen. Reka Tito atubere mu ishengesho rishoboka. Reke twubashye Imana, twombeke amaso yacu dusenga. Imana yacu kumugira neza, tugushimiye ko wabanye natwe muri uyu mwanya kwiga ijambo ryawe. Impamvu wemerewe kutwiga ari amateka, ni uko ari amateka adasaza, ni amateka y'ikiremwamuntu, ni amateka agaragaza uburyo kamere yacu yacumuye, kandi igitabo cya Yesaya kiduhishurira ibyo dukeneye umucunguzi mu bugingo bwacu. Bakomeje kuduhugura mu buryo bwinshi, batweretse amakosa mu mahazi yakoze ndetse n'ingaruka byateje, yaba ari kuri we ndetse no ku bwoko bwe, kimwe n'abamukikije bose byabagezeho. Turagusaba ngo uduhe gukora mu isomo riduha twebwe kutazabigwamo, kandi umuco tumenye ujye uduha kumurikishiriza abandi. Tugushaka n'ibyishimo by'ibaho mu izina rya Yesu. Amen. Amen.